Dubai, umujyi uzamuka mu kirere n'ibicu bigaragara nk'ibyavuye mu ntekerezo z'umuntu utabarizwa mu isi ya buri munsi. Ni ishusho y'ahantu hagerageza kurenga imbibi z'ibishoboka. Byose bihubatse mu buryo buhebuje, bitatse ubukire n'uburumbuke, kandi byateguwe mu rwego rwo gutangaza isi. Ariko uyu mujyi w'igitangaza benshi babona nk'umurwa w'ejo hazaza, ufite urundi ruhande rutamenywa na benshi. Hari ahantu hihishe aho ubucukuzi bwa zahabu bukorerwa mu mukungugu, ariko ubwiza bw'ibitatse bukabura bugasimburwa n'ubuzima buri mu mwijima w'akarengane. Aho ni Sonapur. Ku bantu basura Dubai, iri zina rimeze nk'ikintu kitazwi, ntirishobora kugaragara ku ikarita y'aho ba mukerarugendo banyura. Ariko ku bihumbi by'abakozi b'abimukira, Sonapur ni ishusho nyayo y'ubuzima bwo kurokoka. Uyu munsi Amayobera TV aragutembereza mu rugendo rwerekana impinduramatwara ikomeye iri hagati ya Dubai ebyiri. Iya mbere mu buzima bw'ibishashagirana wagira ngo ni ijuru ryibera mu isi, n'iya kabiri y'ubuzima budahinduka bwo kurwana no kubona ibyangombwa by'ibanze mu buzima. Murakaza neza ku Mayobera TV, urubuga rwihariye rugamije gucukumbura no kugaragaza ibintu bihishe, amabanga atavugwa n'amayobera akomeje kuyobera isi n'abantu bayo kuva kera kugeza uyu munsi wa none. Wicikwa n'amabanga, amayobera n'ibitavugwaho rumwe tubagezaho muri buri kiganiro tubategurira kuri iyi shene yacu kandi yanyu. Muri make, aha niho honyine wasanga ibintu bidasanzwe utapfa kumva ahandi. Icyo bigusaba rero ni ugukanda subscribe ndetse no gukanda ku nzogera kugira ngo ubone amakuru mashya mbere y'abandi. Dubai iherereye ku nkombe z'amajyepfo y'uburasirazuba bw'inyanja y'ikigobe cya Perisi, mu mutima w'ubutayu bwa Arabia Saudite. Ni umwanya w'ubucuruzi bworohereza kuyihuza n'akarere kose ka Middle East cyangwa se mu burasirazuba bwo hagati, Uburayi, Aziya ndetse na Afurika. Iki gihugu kigize Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, ihuriro rigizwe n'amamiliyoni y'abantu. Rikaba rigizwe n'amaleta agera ku 8. Dubai ni imwe muri ayo ma-emirate cyangwa se ayo maleta. Ibi bitangaza abantu benshi. Muri urwo rwego rumwe harimo Abu Dhabi, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah, Al Quwain na Ajman. Nubwo Dubai ariyo yamenyekanye ku isi, umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ni Abu Dhabi. Izina wenda ritavugwa kenshi nka Dubai, ariko rifite ubutegetsi bw'igihugu. Dubai ni igitangaza cyubatswe mu karere gafite ikirere gikaze ku rwego rw'isi. Ihuza ubutayu bugari bw'ibinogo by'umucanga n'inyanja ya Perisi, bigatuma ikora ahantu h'imvange y'ubuzima buhebuje. Ku ruhande rumwe inyubako ndende zisakaye ibirahure n'amatara amurika, ku rundi ruhande ariko ubutayu bw'ikirere butarangira. Nubwo abantu bayimenya nk'umujyi w'ubutunzi n'iterambere, imizi yayo ni iy'ahantu hato. Mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20, Dubai yari agasantere k'abarobyi. Icyambu cyayo cyaciye amarenga yo kuba ikibanza cy'ubucuruzi mu karere, bituma ubucuruzi bw'inzovu n'ibindi bizamuka. Dubai iba ikigo cy'ingenzi mu burasirazuba bw'Abarabu. Ariko impinduka nyamukuru yaje mu mwaka w'1966, ubwo havumburwaga peteroli mu murima wa Fati, ahagana mu birometero 120 uvuye mu mujyi. Ubukire bwaturutse kuri peteroli bwabaye intangiriro gusa. Dubai ntigeze yicara ngo iruhuke. Mu myaka yakurikiyeho yagiye itera imbere binyuze mu gucunga neza ubukungu bwayo, buzamura ubucuruzi, imari, serivisi, ubukerarugendo n'ibindi byinshi bitandukanye. Uyu munsi ni umujyi utagishingiye ku mutungo kamere wa peteroli, ahubwo gukurura abantu bigendanye n'uburyo umujyi ugaragara wiyubaka buri munsi mu bundi buryo bushya. Nyamara nubwo habayeho ishoramari rikomeye mu guhindura isura y'umujyi, hari ibibazo byinshi by'imbere byirengagizwa. Icyabaye kimenya bose ku isi ni urujya n'uruza rw'amakamyo atwara imyanda. Nubwo amashusho yigeze gutambuka kera yerekana uburyo leta yahisemo kubaka inyubako ndende mbere yo gushyiraho imiyoboro y'ibanze yo gutunganya imyanda. Kugeza ubu nubwo bidakorwa kenshi nka mbere, Dubai iracyifashisha ubwo buryo bw'amakamyo kuko sitasiyo zayo zo gushyiramo amazi mabi zitaruzura burundu. Byari biteganyijwe ko zigomba kurangira mu mwaka wa 2025. Mu rugendo rwayo rwo gukura, Dubai yabaye umujyi uhoraho ku rutonde rw'iby'isi, ugaragara mu by'icyitegererezo byose by'iterambere n'ubwiza. Ariko uyu mususuruko w'iterambere waje uhenze cyane ku butaka bwaho. Ahantu henshi hahoze habereye ubuhinzi n'ubworozi harasenywe, hashyirwa inyubako, imihanda n'ibindi bikorwa remezo. Ikibabaje kurushaho ni iki: kugabanuka k'ubutaka bw'ubuhinzi, kwihutishwa n'ubutayu bukomeje kwiyongera. Mu myaka gusa 16 hagati y'umwaka wa 2002 n'2018, Dubai yatakaje 56% by'ubutaka byashoboraga guhingwa. Bivuze ko burenga 1/2 ubwabuze. Ibi byose byabaye mu gihe kimwe, ubwo n'icyifuzo ku biribwa n'amazi byiyongeraga, kubera ko abaturage bari kwikuba gatatu hagati y'umwaka wa 2004 n'umwaka wa 2019. Umubare w'abatuye Dubai wavuye ku bantu 1,000,000 ugera kuri 3,300,000. Ni ukwibaza niba nta byemezo byinshi byafashwe mu buryo budatekerejweho bihagije.
Mu by'ukuri uko ibintu byakomeje kugenda biba bibi, igihugu cyatangiye kuzamuka ku birebana no gutumiza ibiribwa n'ibindi bikoresho mu mahanga mu rwego rwo kongera ubushobozi bwo kubona ibyo abaturage bakeneye. Dore ibishobora kugutangaza kuri Dubai. Dubai ifite abaturage barenga miliyoni 3, ariko abagera hafi kuri 90% ni abanyamahanga. Ni umujyi w'amoko menshi, umuco utandukanye, n'ubuzima bwiganjemo ubuzima bw'ikirenga n'ubw'idini rya Isilamu ari ryo rinini kurusha ayandi yose. Uyu munsi Dubai ni urwunge rw'inyubako zisigaye ziba ibimenyetso ku isi yose, uhereye kuri Burj Khalifa, inyubako ndende cyane kurusha izindi mu isi, kugeza ku birwa byakozwe n'ikiganza cy'umuntu mu ishusho y'igiti cya Palme. Uyu mujyi ni uruhurirane rw'udushya n'ubutunzi butangaje. Ubukerarugendo ni inkingi ikomeye y'ubukungu bwawo, kandi buri nyubako nshya imeze nk'aho ihamagara abashyitsi iti murakaza neza mu gihe kizaza. Ariko nyuma yo gushyira ibintu mu murongo, reka dusubire ku ruhande rwijimye rudafatwa n'amafoto menshi. Dore noneho Dubai utabonera mu bitabo by'abakerarugendo. Hari interuro izwi igira iti guhera ku bukire bukabije ujya mu bukene butavugwa. Aha irahura n'ukuri. Tekereza urengeje amaso umurongo utagaragara. Ku ruhande rumwe hoteli z'inyenyeri 5, inzu z'akataraboneka, amavuriro n'amarembo y'imitako. Ku rundi ruhande ariko ahantu hameze nk'ahandi mu isi hatagira icyiza cyangwa icyizere cy'ubuzima. Aho ni Sonapur, ahateganyirijwe gutuzwa abakozi b'abimukira, ariko hameze nk'aho hakozwe mu buryo bwo gufunga abantu kurusha kububakira. Niho baba abakozi bubatse Dubai igitangaza ivugwa n'isi yose, ariko bo bakabaho mu buzima butarimo n'ubusa bushushanya n'ayo mabara y'umujyi bubatse. Mu mwanya w'ubwiza tubona ku mbuga nkoranyambaga, Sonapur ni urusaku rw'udusiza tubi, aho icyumba kimwe giturwamo n'abantu benshi, kandi ubuzima bwa buri munsi bushingiye ku kurwana no guhangana n'umunaniro ukabije. Mu by'ukuri kugira ngo ibintu byose biboneke nk'igitangaza, hari ugomba kwishyura igiciro cy'umuruho utagira ingano. Kugira ngo dusobanukirwe uko icyuho gikomeye gitandukanya aba bantu cyabayeho, tugomba gusubira gato inyuma mu mateka. Mu myaka y'1960, Dubai yari umudugudu ukiri mu kwaha k'Ubwongereza, wiganjemo uburobyi n'ubucuruzi bworoheje, aho habaga abashumba b'ingamiya, kandi ubuzima bwari bworoshye butuje, nta bikorwa by'ikirenga bihari. Ibyo byose byahindutse umunsi umwe ubwo peteroli yavumburwaga. Bivugwa ko ibyo bikorwa ari byo byatumye umudugudu wicishije bugufi uhinduka kamwe mu turere dukize cyane ku isi yose. Umujyi wahinduwe nk'uwahinduriwe ishusho mu kanya nk'ako guhumbya, maze nk'uko abawukoreye bari bahagaze ku butaka bw'izahabu. Amahirwe yatangiye kuvomererwa hose ku isi. Uko imyaka yagiye ishira, Dubai yatangiye gukangurira abantu baturutse mu bindi bihugu kuza gukora imirimo itandukanye. Ubu abagera kuri 90% by'abatuye Dubai ni abanyamahanga. Baturuka mu Buhinde, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Philippines, mu bihugu byinshi byo mu burasirazuba bwo hagati, ndetse no muri Afurika, Uburayi ndetse na Amerika. Ni umujyi w'amoko menshi, ariko ubuzima buhabanye n'ibyo abasigaye dutekereza. Uyu mujyi wuzuyemo amadini n'imico itandukanye, ushobora kugaragara nk'ahantu hose hahurira buri wese, nk'aho hari igicumbi cy'uburinganire n'amahirwe angana. Mu buryo bungana koko hari umwanya kuri bose, ariko ni ukuri kumwe gutigisa imitima. Hari abafata imyanya yo hejuru, mu gihe abandi bahirima mu mibereho yo hasi, hafi yo kubura n'icyizere cy'ejo hazaza. Muri Sonapur, ubuzima bw'abakozi b'abimukira ni uburibwe butavugwa, bitandukanye cyane n'ubwo icya kabiri bamuritswe mu mujyi rwagati, aho amazu ameze nk'udushya twubatswe mu buryo budakwiye, adatunganye, adafite inzugi, nta n'amadirishya, aho ubushyuhe buzamuka bukagera ku rwego rutuma umubiri w'umuntu uhura n'ingorane nyinshi, aho umuyaga ari muke, kandi uburyo bwo gukonjesha amazu busa n'inzozi zitagerwaho n'abahatuye. None wakwibaza uti kuki aba bantu bemera kubaho muri ubu buzima? Igisubizo kirenze kure icyo umuntu yumva mu ntangiriro. Abenshi muri bo bavuye mu bihugu by'ababyaye bahunga ubukene bukabije, bakumva ko amahirwe ari Dubai ashobora kubakuraho imibabaro yose bagize. Batekereza ko amafaranga bazabona azafasha imiryango yabo kwiga, kwivuza no kugira ubuzima bwiza kurushaho. Ariko ibyo byiringiro byinshi bihinduka ifumbire y'agahinda. Imbere mu mwijima w'ubucuruzi bw'abantu buhishwe inyuma y'amasezerano y'akazi, hari ikintu gisa n'ubumwe bwa mafia kibera mu ibanga. Amakampani menshi ajya mu Buhinde, Pakistan, Bangladesh, Philippines n'ahandi, yizeza abakozi inzu, ibiryo, ubwikorezi, amahuriro meza yo kubamo n'ubwishingizi bw'ubuzima. Ibyo byose bikavugwa mu mpapuro no mu biganiro, bikongera umutima w'abashakisha ubuzima. Ariko iyi ndege bagejeje ku butaka bwa Dubai, ibyo basezeranyijwe byose bihinduka umusenyi utererwa mu kirere ukamanuka ku butaka, utari bumenye ikiri busame n'icyo uri bureke. Ukurikije ukuri kwabo, ntibahabwa ibyo basezeranyijwe, ahubwo bahita basanga ari ubucakara bwishe mu izina ry'akazi. Ubwo uhise utekereza wibaza uti kuki bagumayo, cyangwa ngo kuki badasubira iwabo? Ariko ibyo ntibishoboka. Iki nicyo kiba kibabaje cyane. Bakigera ku butaka bwa Emirates cyangwa se ku butaka bwa Dubai, bahita bamburwa uburenganzira bwabo. Dore uburyo bahita bacibwa intege bahageze. Bahita bafatirwa impapuro z'inzira cyangwa se passport n'abakoresha babo. Ntibemerewe kandi kuzisubirana,
ntibaba bagishobora kuva mu gihugu cyangwa gushaka undi mukoresha. Bafungwa mu mibereho ya Sonapur, aho kuba ahantu ho kubatuza bakabaho nk'aho bafunzwe. Reka nanone twibuke ko amategeko yaho adashyigikira abimukira. Dubai ifite igipimo cy'ubushomeri gito cyane ugereranyije n'ahandi ku isi, kingana na 0.05% gusa. Ariko inyuma y'iyo mibare hihisha ubuzima bushaririye kuri benshi. Umukozi wabuze akazi ahabwa iminsi 30 gusa yo gushaka, kandi iyo abinaniwe akurirwaho icyangombwa agahita yoherezwa iwabo. Bityo kubona akazi igihe icyo ari cyo cyose bihinduka ubundi buryo bwo kurokora ubuzima, atari amahitamo y'umutima. Mu buryo ubwo ari bwo bwose bahora bari mu muryango w'inzigo, bafashwe n'imiryango ishaka kohererezwa amafaranga, kandi bo bakarya barinze gukena. Rumwe mu ngero zituma ibi bigaragara neza ni umushahara w'umukozi ukora amasuku ungana n'amadiramu 800 ku kwezi. Aya ni amafaranga angana n'amadolari 200. Muri ayo arenga 1/2 ayohereza mu rugo, agasigarana make cyane yo kwishyura ibyo kurya cyangwa imyambaro. Bishobora kumvikana nk'umushahara uciriritse mu bihugu bimwe, ariko ntidukwiye kwibagirwa ko ikiguzi cy'ubuzima muri Dubai kiri hejuru cyane. Nk'urugero, ubukode bw'icumbi rito cyane ringana na studio buri hagati y'amadiramu 1500 n'ibihumbi 4. Ni ukuvuga amafaranga ari hagati y'amadolari 375 n'amadolari 1000 ku kwezi. Ninde washobora kubaho muri ayo mafaranga make? Inzira yonyine iba mu gukoresha ubuzima bwo gusangira ibyumba. Kenshi abantu benshi barenga umubare ukwiriye baba mu cyumba kimwe. Ubuzima bwa buri munsi bakamera nk'uwabibera mu kazi k'ubushyuhe n'umunaniro utarangira. Ku buzima busanzwe bw'umukozi umwe, icyumba asangiye n'abandi bakora nka 5 ni ibisanzwe kugira ngo babashe kuzigama make no kwishyura iby'ingenzi. Iminsi yabo iba miremire kandi yuzuye umunaniro uhoraho. Kandi kenshi abagabo baba muri Sonapur ntibigeze bahabwa n'ibisabwa by'ibanze ngo babashe kwita ku isuku yabo bwite. Amazu bacumbikirwamo azwi nka work camps cyangwa labor camps, abameze nabi cyane. Mu byumba bigari nk'ibipimo metero kare 10 cyangwa munsi yayo, usanga abantu hagati y'10 na 15 baryamana mu buryo budakwiriye. Ubwiherero n'ubwogero bikoreshwa na bose, kandi kenshi biba byangiritse, bitanoze ndetse bidahagije ku mibare y'ababukoresha, kandi ibintu biba byarushijeho kuba bibi. Ubwogero bwo koga ntibubaho. Benshi bakoresha udukomane tw'amazi nk'igisubizo cyonyine. Ahateganyijwe gutekera haba hahuriye abantu benshi, hameze nabi cyane kandi hadahuye n'ubuziranenge bw'ahantu henshi ku isi. Ibyumba byinshi byubakwa n'abo bakozi ubwabo, nta bugenzuzi bw'inzego z'ubwubatsi cyangwa ubuzima rusange. Mu yandi magambo, ni ubuzima bujyanye no kudahabwa agaciro kw'abantu. Icyizere cy'igihugu n'umushahara w'ibyiringiro bihinduka umutego. Amafaranga bavuga ko bazakura muri Dubai abanza kugaragara nk'inyenyeri ibabwira ko ejo hazaza ari heza. Nyamara ako kaga amafaranga babona ntaba hagije na gato ngo bishyure ibyo bakeneye no kugirayo bohereza mu rugo iwabo. Ibyo bari biteze nk'amahirwe bikavamo urugamba rwo kubaho gusa mu buzima bwo kurokoka, bakabaho mu mibabaro no guhora bazamuka mu nguzanyo zituma batazagira amahoro. Ese noneho ushobora kumva impamvu batagenda? Badafite pasiporo, badafite amafaranga, kandi bagoswe n'amadeni, baba badafite n'uburyo bwo gusubira iwabo. Hari n'ikindi kibikurushaho, bamwe ntibanabona umushahara wabo. Si ibintu by'inyandiko gusa, abakozi benshi usanga bambaye ibyapa basaba umukoresha ngo abishyure ibirarane kugira ngo nibura babashe gusubira mu rugo. Tekereza umuntu w'imyaka myinshi atabonye abe, kandi atari kure mu ntera gusa. Baza bafite inzozi, bashishikaye, bafite icyizere, ariko uko imyaka igenda ishira, Dubai bumvaga izabaho ubuzima bushya, ihinduka umuvumo uboha umutima w'umubiri. Abakora iminsi yose nta kiruhuko gihagije, nta cyerekezo bamenye. Abantu bakoze imyaka 10 batigeze na rimwe bareba umuryango wabo iruhande. Ese ushobora kumva uwo mutwaro? Ibyishimo bigenda bikurwaho kimwe ku kindi, hagasigara ubwigunge buhoraho, ubusa mu mutima n'ubuzima butagira ibara, byose bikaganisha ku burwayi bwo mu mutwe. Ibintu byose bigenda bimera nk'imyenda y'umwijima ibakingira izuba, kandi Dubai yasaga n'igitangaza, yongera kubahindukira igicu kibahindura imitima. Abandi bo ubushobozi bwo kubihanganira. Mu gihe aba bakozi babimukira barwanira kubona amazi yo kunywa cyangwa icyumba cyo kuryamamo, muri Dubai hari ibindi bintu bidasanzwe. Imodoka zisize zahabu, inzu zihenze, ibintu bisa nk'ibivuye mu bitabo by'imigani. Ubukire bw'iki gihugu bugeraho umuntu yumva ko bamwe batabona cyangwa batitaye ku mutwe w'ibibazo bishinze imizi ku buyobozi n'inyungu z'abakire. Niba watekerezaga kujya muri Dubai, dore ikindi kintu ukwiye kumenya. Aho aba bakozi baba ni uturere twatangajwe nk'utw'umutekano muke. Ntitwemerewe kwasura igihe twagiyeyo. Impamvu ni imwe: ubukene, umwijima n'ubuzima bwayo macumbi ntacyo bihuriyeho n'ishusho Dubai ishaka kwerekana ku batuye isi. Abantu bareba Dubai bavuye hanze babona paradizo y'iterambere, ibikorwa remezo by'akataraboneka, hoteli z'inyenyeri 5, ubukerarugendo bukomeye, ubuzima bw'abaherwa, ariko ntibabona ko inyuma y'ubwo buhinde bw'amatara hari urusyo ruremereye rutsikamira abakozi babimukira.
Mu gihe ba mukerarugendo bataha bafite amafoto meza n'ibyishimo, abakozi b'abimukira batashye Sonapuru bafite umutwaro w'imyaka y'imirimo yabazonze, amarira n'ubuzima bwatakaje isura barotaga. Sonapuru ni urwibutso rutavuga ariko ruhari ko ubukire bw'abantu mbarwa bwubakwa ku mateshwa y'abandi benshi. Ese inkuru izagira igihe ivugwa nk'igice cy'ukuri kwa Dubai cyangwa izahora ihishwe mu mwijima? Mu gihe uyu mujyi ukomeza gukura wiyubakira amateka y'abo bawutegura n'amaboko yabo, cyangwa izahora ihishwe mu mwijima mu gihe uyu mujyi ukomeza gukura wiyubakira amateka ahisha ishusho yabo bawutegura n'amaboko yabo? Niba ukunda inkuru z'amayobera kandi zuzuyemo urujijo n'ubwiru, nta handi wazisanga uretse ku Mayobera TV hamwe na Mugirabanga T. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza aho muri hose mu bice bitandukanye by'isi.